kuki wabyemeye amarira ni menshi reba imiborogo duhora twibaza mana ni kuki wabyemeye iyo nibutse iryo joro ijoro ry'imiborogo iryo wemeyemo yuko abacu batuvamo bintera kwibaza iri kuki nyagasani wemeye ko tubabazwa bene aka kageni ni kuki wabyemeye mana nyagasani iby'akababaro nk'ibi ni kuki wabyemeye amarira ni menshi reba imiborogo duhora twibaza mana ni kuki wabyemeye mu rusaku rw'impanuka yemerera ngendane nawe mana bukwe noki yagenze nyoboresha ukuboko kwawe unyerekeza ushaka hose n'ubwi mwami ntabwo nahangara kugenda ndari kumwe nawe mukiza nagoswe n'abanzi igihumbi dore mitegwi naye hagati uri rwose ntihabona nkomeze njyane nawe mwami ninguma mu maboko yawe sinzaba ngitaye ku by'isi ntakindi nziratana rwose keretse wa musaraba wawe ngeze ubwo nzagera i Siyoni nkomeze njyane nawe mwami. Data mwiza mucunguzi w'ubugingo bwacu turagushimye kandi turaguhimbaje kuri Imana yaremye umuntu ishusho yawe ubiherwe icyubahiro. Amen. Nta kigusobwa nta n'icyo wibagirwa byose urabizi kandi urabisobanukirwa. Amen. Utuzi tutarabaho na n'ubu kandi uracyatumenya ubiherwe icyubahiro. Amen. Turi hano ni ukuri tubabaye kuko turi mu isi yanduye y'icyaha. Turasaba umwuka wera ngo acururikize imitima yacu kandi atwizeze kuzajya mu bwami bwawe. Amen. Iki ni icyigisho gikomeye ku bahumeka naho kuba umaze gusinzira we ibyo ababirangije ngewe na bagenzi banjye twabyumvise kandi tubirebesha amaso uduhe kwisuzuma mu mitima. Amen. Two guheranwa n'amaganya ahubwo turebe uko duhagaze n'uko duteye nimba tuzahurira nawe mu bwami bwo mu ijuru. Amen. Turebe nimba twanditse mu gitabo cy'ubugingo. Ndakwinginze ngo imitima yacu yihindure. Ndakwinginze kuko twari duhagaze uduhindure. Ndakwinginze ngo abasore bari hano bereke kandi basobanurire ko igihe tuba dufite ari kigufi. Ababyeyi, abagabo, abari hano twese ndetse n'abari ahandi
utwibutse kandi mwami Imana ugiye gukomera no gusobanukirwa. Amen. Iki gikorwa ni cyoroshye kuko ari cy'amaganya, ariko dufite ibyiringiro. Wavuze uti nawe yaba yarapfuye azongera abeho. Ibyo ni ibyiringiro buri wese agomba kugira mu mutima we, kandi udusezerera ko ugiye kudutegurira aho uri ngo tuzahabane. Ibyo ni ibyiringiro bidashidikanywaho. Ngwino ubane natwe, uyobore umuhango ugiye kubera hano, kandi ukomeze kudufata mu biganza byawe. Tubisabye mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen. Abo cy'umubwiriza igice cya 11 guhera ku murongo wa mbere kugeza ku murongo wa 10 ndasoma nitonze kugira ngo dutege amatwi twumve icyo aya magambo atubwira. Mugire kwihangana rero kuko Imana iri kumwe natwe kandi ijambo ry'Imana riradukomeza kudukomeza. Kora ibyiza ugifite uburyo. Nyanyagiza imbuto yawe ku mazi, nuko igihe nigisohora uzayibona hashize iminsi myinshi. Murongo wa 2, ubigabanye 7 ndetse n'8, kuko utazi ibyago bizatera ku isi ibyo ari byo. Murongo wa 3, aya magambo ndagira ngo musome mutega amatwi cyane cyane urubyiruko muri hano. Urubyiruko muri hano mutege cyane aya magambo ndi gusoma. Iyo ibicu byuzuwemo n'imvura biyisandaza ku isi, kandi igiti iyo kiguye cyerekeye ikusi cyangwa ikasikazi, aho kiguye niho kiguma. Murongo wa 4, uhora yitegereza umuyaga ntabiba, kandi uhora areba ibicu asarura. Murongo wa 5, uko utazi inzira y'umuyaga iyo ariyo, cyangwa uko amagufwa akurira mu nda y'utwite, niko utazi imirimo y'Imana ikora byose. Murongo wa 6, mu gitondo ujye ubiba imbuto zawe. Asore muri hano mutega amatwi. Mu gitondo ujye ubiba imbuto zawe, kandi nimugoroba ntukaruhuke ukuboko kwawe, kuko utazi ikizera ari iki cyangwa kiriya, cyangwa yuko byombi bizahwanya kuba byiza. Murongo wa 7, aya ni amagambo yanditswe n'umunyabwenge. Kandi ari mu bwenge bukomeye, ariko aturarikira gutekereza. Murongo wa 7, ni ukuri umucyo uranezeza, kandi kureba izuba bishimisha amaso. Ni ukuri umuntu narama imyaka myinshi akwiriye kwinezererwamo yose, ariko ntakibagirwe iminsi y'umwijima, kuko izaba myinshi, ibibaho byose ni ubusa. Murongo wa 9, wa musore, ishimire ubusore bwawe n'umutima wawe ukunezeze mu minsi y'ubuto bwawe. Ngire nsoma amagambo. Wa musore we, ishimire ubusore bwawe n'umutima wawe ukunezeze mu minsi y'ubuto bwawe, kandi ujye ugenda mu nzira umutima wawe ushaka, no mu mucyo wo mu maso yawe. Tegera amatwi amagambo akurikiyeho. Ariko menya yuko ibyo byose bizatuma Imana igushyira mu rubanza. Murongo wa 10, nuko rero ikure umubabaro mu mutima wawe, kandi utandukanye umubiri wawe n'ibibi bikube kure, kuko ubuto n'ubusore ari ubusa. Komeje hepfo gatoya, umubwiriza yaravuze ati, ujye wibuka umuremyi wawe mu minsi y'ubusore bwawe, iminsi mibi itaraza,
n'imyaka itaragera ubwo uzaba uvuga uti sinejejwe nabyo. Si amagambo ntabwo biri. Tugeze mu mwanya wo kumva irangamimerere cyangwa se amateka y'umusore wacu. Reka nayo tuyategere amatwi. Nari nifuje yuko yavugwa rwose n'umuntu wenda mukuru mu muryango, ariko ngiye kuyavuga ndaza no guha umwanya abari hano. Uyu mwanya turimo ni umwanya wo kurira, ako ni umwanya wa celebration. Iyo tuvuze celebration uvuga ngo ni umwanya wo gushimira Imana, wo kuvuga ibyiza, wo gutaka Imana, kuko byose tubikesha nde? Tubikesha Imana yacu. Hari amagambo make ngiye kumuvugaho, ayo niyonzi niyo nabashije kumenya, ariko wowe ushobora kuba uzi byinshi bigiye kuvuga. Ewe nyakwigendera yitwa Desire Dusengimana, ni umwana wa gatatu mu bana 8. Yavukiye mu Buganda ariko agera ino mu mwaka w'2009. Yari amaze imyaka 6 hano muri Amerika. Atuvuyemo afite imyaka 23. Yari umwana asize abavandimwe be 7 n'ababyeyi be bombi, Media Nyirabaganizi na papa we Pierre Bumirizi. Ababyeyi Imana n'abavandimwe bakomeze kandi bakomerereze uburinzi bwayo. Nagerageje kuganira n'abari bamuzi neza, barambwira bati yakundaga abantu pe, ndetse barakundaga no gufasha. Wakwibaza uti none se kubera iki Imana yagiye kagenda akiri muto? Niko bigenda ubuzima bwacu, kuko ubuzima bwacu bugereranywa n'ururabo. Mu gitondo rusa neza, ariko nimugoroba rukamera rukaraba. Gusa kuko ijambo ry'Imana rivuze hano, nezerwa mu minsi imyaka yawe guhaye, ariko unezerwa uzi yuko hari urubanza na none Imana izagucira. Nandi magambo wige gukora neza kugira ngo urubanza rwawe ruzabe rwiza mu izina rya Yesu. Birashoboka ko haba hari umuntu wifuza kugira icyo yongera ku byo navuze, yagiriye neza, yafashije, uri hano. Niwe mucyo wawo n'amarira azabayo, nta rupfu cyangwa ubwoba, ibihe ntibibarwayo, kuko ntaho bwira. Amen. Kadusenge Imana. Data Mana nziza, tugushimye kuri kumwe natwe muri uyu mwanya muto turi hano. Turakuraritse nguze ukomeze duhumurize ubwo tugiye gutegera amatwi ijambo ryawe, ridukore ku mutima kandi ridukomeze mu bihe bibi tugezemo, ritwongere kugira ibyiringiro n'ihumure mu mitima yacu, mu izina rya Yesu. Amen. Ejo hari nko mu masaha 9 saa 8, nerekeye hariya kuri Home Depot. Home Depot hari akantu nari ngiye kureba kuri Home Depot, nuko ngiva mu modoka imbere ya Home Depot mpabona inyoni 2 z'inuma ziri kurwana, ziriho zirwana. Noneho ndahagarara, nta nubwo zari zitaye yuko hari n'umuntu ushobora no kuzigwaho ngo azifate, ariko zari zo zirwana rwose, zirwana za igundura. Noneho ndahagarara nzifata akavideo ndagafite, zifata akavideo, nuko ndareba ngo zibura ziri gupfiki, zirarwana we, zirarwana rwose, zirarwana. Kandi ko zirwana niko zashakaga ku mutwe zidondana ku mutwe. Nuko ngiye kurabona kamwe muri zombi karirutse karatsinzwe. Noneho
izi nyoni ziri gupfa iki? Ariko nabonye ari amasake, zari amasake, kuko ubundi inuma zigenda zingahe, ebyiri ingabo n'ingore, ariko nitegereje mbona izo zombi ko zarwanaga zari amasake. Basuzi gupfa iki nyaboneka? Muzi icyo byantekeye cyatumye cyo naje kubyibazaho. Iyi si yacu umuntu yayizaniye ibyago. Igihe Adamu na Eva bacumuraga kuyiteka, hari amagambo Imana yavuze ati ngo uzaniye iyi si iki? Umuvumo. Uzaniye iyi si umuvumo. Yavuze ati izi nyoni ziri kurwana zirapfa iki? Ko ziba mu kirere zigataha mu byari byazo, ubu ziri gupfa iki? Nibura abantu barwana bafite n'ibyo bari gupfa, izi nyoni ziri gupfa iki? Ariko uwo ni umuvumo, ni umwe mu mivumo w'ingaruka y'iki? Y'icyaha. Urupfu tubona ni umuvumo, ni ingaruka y'iki? Y'icyaha. Bityo rero naje kwitegereza abanya murabona ko izi nyoni rero zikeneye, ni nkaho zari zikwiye kuntunga urutoki rwazo ziti ibi ni wowe uri kubitera. Ibirego byose nitwe twabiteye, n'umuntu wabiteye. Rero mu gihe ngiki bavandimwe, amagambo tugiye kuganirira hamwe aragira ati muri iki gihe dukeneye ikiduha ihumure n'ibyiringiro byazaza. Muri iki gihe dukeneye ikiduha ihumure n'ibyiringiro byagenze ahazaza. Imana yaremye abantu ngo bazishimire kubaho iteka ryose basabana nayo mu rukundo, bishimira ibyo yaremye. No umugambi w'Imana. Ariko uwo mubano ntabwo watinze, wabaye uw'akanya gato cyane. Wararogowe n'icyaha cyagaragaye mu bikari byo mu ijuru mu buryo butunguranye. Uko byagenze mu buryo buteje akaga, urupfu ntirwahise rusakiza inyokomuntu gusa, ahubwo rwahise rubangamira n'imibereho yose. Urupfu, ukwigaragaza k'urupfu gushobora kuboneka no muri iki gihe ku bibabi by'ibiti bihunguka bikagwa hasi, indabyo twateguye mu macupa yabugenewe zikuma, inyamaswa dutunze mu ngo zigapfa zibabaye kandi zirengana mu buryo butunguranye, tugatandukana n'abacu twakundaga bakajya ahacecekerwa. Ndibuka data yari afite inka, muri zo harimo inka yitwaga Impunzi, yari ingweba iteze itya, yakunda kwicana, uwitazi yaramwica. Ariko yarankundaga pe, uretse papa nanjye aho ni wayegeraga no kwikaba. Maze igihe kiragera kigeze irarwara, ntabwo nzabyibagirwa. Irarwara, imaze kurwara iraremba, data yiha umuti, atera inshinge, irite irarwara. Maze igiye gupfa ipfa nazishoye amazi muri vuga shori, ababa biyuki wacu inganga. Maze ijyanye umunwa mu mazi, kunywa amazi, ikubita ibipfukamiro hasi, ngiye kubona irandeye bitya, ibiraguye birapfuye. Ntabwo nzabyibagirwa, ntabwo nzibagirwa Impunzi. Yagiraga amata aryoshye nziza, yari igaju, ntabwo nzibagirwa. Kandi ni inka ko none byabera bitugu urwo ni urupfu tangaje. Abaragiye hano mukoma urupfu ruragenda kugera no ku matungo yacu, noneho tukaba turatandukanye bikaberarangiye. Isi yacu yuzuyemo imibabaro n'amarira atagira gihoza. Mu kwifuza isi irushaho kuba nziza kubera ibyo byose biba bituzengurutse, mujya mwumva abazungu bavuga bati ngo twagiye mu kwezi. Ujye mwamuzi icyo bashaka, baba bari guhiga kugira ngo bagire aho bajya bashobora guhunga umubabaro n'agahinda n'urupfu. Hari abantu bajya bagerageza gushakisha uburyo bahunga umubabaro n'agahinda.
Mu kwifuza rero isi irushaho kuba nziza, abantu bagerageje kwiremera za paradiso zabo nyinshi bifuza kuvamo. Nk'urugero, mu mwaka w'1933 umwanditsi w'umwongereza w'ibitabo by'inkuru ndende witwa James Hilton yasohoye igitabo cye yise Lost Horizon mu Kinyarwanda ugenekereje ni ukuzimirira imuheru. Kuzimirira imuheru. Nyuma y'imyaka mike iyo nkuru ikaba yaraje gukinwamo filime nayo yiswe iryo zina, Kuzimirira imuhero. Iyo filime yigaruriye ibitekerezo by'abayirebye. Hari impamvu, nuko yagerageza kwibagiza abantu yuko abantu bashobora gupfa, ikagerageza kubibagiza akababaro n'agahinda. Ikaba ivuga igitekerezo cy'indege yashizemo amavuta, ihita ihanuka igwa mu misozi miremire itwikiriwe n'urubura ya Himalaya, aha ni mu gace k'Uburaya. Umupiloti w'iyo ndege yaguye muri iyo mpanuka, ariko bake bayirokotse babakuye mu bisigazwa byayo, babakurura maze boherezwa n'itsinda ry'Abatiberiya. Abatiberiya ni ubwoko bw'aho hantu indege yari yaguye, babageza mu kibaya cyiza cya Shangri-La, hano ni mu gace ka Aziya. Kubera ko bari bituriye ahashobora kubashyira mu kaga, ahadashobora kubashyira mu kaga, abahatuye bagwije ubwenge n'urukundo, bagira imibereho twagereranya n'itaranga kutwongera ibi byiringiro mbabwiye ahangaha. Muri Yobu 19 mwumve Yobu uko avuga, ndahera ku murongo wa 23 ngeze hepfo gatoya. Yobu ahamya ko afite umucunguzi uzamukiza. Aragira ati, iyaba amagambo yanjye yari yanditswe, iyaba yari yanditswe mu gitabo, akandikishwa ikaramu y'icyuma n'icyuma cy'isasu. Amagambo yande ya Yobu, uyaba amagambo yanjye yari yanditswe akandikishwa n'ikaramu y'icyuma n'icyuma cy'igisasu, agakebwa ku rutare ngo ahoreho iteka, cyangwa se agaharaturwa ku rutare, kuko icyanditswe ku rutare turushaho kugihanagura ngo kizabeho iteka ryose. Arakomeza ku murongo wa 25 ngo ariko njye ubwanjye nzi yuko umucunguzi wanjye ariho. Ngibyo bya byiringiro dukeneye kuri iyi minsi, dukeneye ihumure n'ibyiringiro by'ahazaza. Uyu muzi igitekerezo cye cy'ukuntu yarwaye yazagize akagakomeye cyane, abura abana be, abura amatungo, ibintu byose bimushiraho, n'umugore aramwihakana, n'inshuti ziramwihakana, ariko avuga aya magambo, ko byamera kose ntabwo ndabaho ngo udafite ibyiringiro. Maze aravuga ati njye ubwanjye nzi yuko umucunguzi wanjye ariho. Amen. Ni Yesu Kristo. Ati kandi ko amaherezo azahagarara mu isi. Mu 26 kandi uruhu rwanjye nirumara kubora, ngo yagenje ati yapfuye. Yarazi yuko yizeraga ko azapfa, twizere ko natwe tuzapfa. Umwana wacu Desi yagenje ati yapfuye, uruhu rwanjye nirumara kubora. Aravuga ati kandi uruhu rwanjye nirumara kubora nzareba Imana mfite umubiri. Amen. Kuva ngo yazutse, isazamuzura. Yobu yapfuye yizera ko hari umuzuko. 27 nzayireba ubwanjye, amaso yanjye azayitegereza Sayuni. Nuko umutima wanjye umarwa n'urukumbuzi. Yumvise yuko yizeye yuko azareba Yesu Kristo mu maso, maze ngo umutima we umazwe n'iki? N'urukumbuzi. Mbese dufite urukumbuzi rwo kuzareba Yesu Kristo. Ibi byiringiro dufite tugomba gushaka abana.
dukeneye kugira ibi byiringiro by'uko Yesu Kristo naza tuzamureba, ngo si amaso y'undi uzamureba, ni amaso yanjye nzamwitegereza murebe. Amen. Twese tugire urukumbuzi. Pawulo rero uyu ni wo mu isezerano rya kera ndashatse kubabwira, reka mbazanire umuntu wo mu isezerano rishya ryacu turimo, nayo mwumva uburyo yagize ibi byiringiro mu Rwanda rw'Abatesalonike. Niho ngiye gusozereza u Rwanda rw'Abatesalonike, mwumve ibyiringiro bavandimwe. Dukeneye ihumure n'ibyiringiro byahazaza, kandi ibi byiringiro Yobu yarabifite, ibi byiringiro Paul arabitubwira. Reka twumve u Rwanda rw'Abatesalonike igice cya 4, reka twumve Pawulo uburyo atubwira ibyerekeranye n'ibi byiringiro. Ndahera ku murongo wa 13, kugaruka kwa Kristo n'umuzuko w'abapfuye. Yabwiraga itorero ry'i Tesalonike, ndabwira itorero ryacu riri hano muri Phoenix, twese abari hano turi itorero ry'Imana. Umva ko Paul yababwiye ari twe abwira uyu munsi, ariko bene data ntidushaka ko mutamenya iby'abasinziriye. Desire arasinziriye, mutababara nka babandi badafite ibyiringiro. Dukeneye ihumure n'ibyiringiro byahazaza, tutamera nka babandi badafite ibyiringiro. Umurongo wa 14, ubwo twemeye yuko Yesu yapfuye akazuka, abe ariko twizera yuko Imana izazana na Yesu abasinziriye muri we bose mu izina rya Yesu. Hano nitwe turi kubwirwa, ntabwo ari Desire uri kubwirwa. Kuvuga ngo mbese njye nsinziriye uyu munsi, ntabwo nsinziriye muri Yesu Kristo. Murongo wa 15, iki nicyo tubabwira tukibwirijwe n'ijambo ry'umwami wacu, yuko twebwe abazaba bakiriho basigaye kugeza ku kuza k'umwami tutazabanziriza na hato abasinziriye. Haleluya, ntabwo tuzababanziriza. Umurongo wa 15, ngo kuko umwami ubwe azaza amanuke ava mu ijuru aranguruye ijwi rirenga hamwe n'ijwi by'abamarayika ukomeye n'impanda y'Imana, nuko abapfiriye muri Kristo nibo bazabanza kuzuka. Abapfiriye ndinde? Bapfiriye muri Kristo nibo bazabanza kuzuka, maze natwe Pawulo yishyizemo ngakwira sinzi yashize igihe kirekire. Urero ni twebwe natwe tuvugwa hano, Yesu aje uyu munsi, ntabwo twatanga Desire niba yasinzire mu mwami, ariko ntabwo rero turi kubwira, nitwe turi kwibwira hano hagati yacu bwacu. Basore kandi n'ubuke rya jambo n'abasomeye bwa mbere, natwe twese abari hano, ngo maze natwe abazaba bakiriho basigaye duhere ko tujyananywe nabo, tuzamurwe mu bicu dusanganira umwami mu kirere. Nuko rero tuzabana n'umwami iteka, tuzabana n'umwami iteka. Igihe kingana giteye ibi byiringiro byacu babane. Isi ntabwo tuzayibona. Amazu meza twaba dufite hano, imodoka nziza twaba tugendamo, ibyiza byinshi twaba dufite hano bizarimbukana n'iyi si, tuzibera mu isi nziza itagira amarira. Maze ngo nuko mumaranishe imibabaro kubwirana aya magambo. Abona Yesu mu maso umunsi azatujyana, niho nzamwitegereza ko ari wagenje ate wapfiriye. Niho nzamwitegereza ko ari wagenje ate. Wizera ko Yesu yagupfiriye? Niba uri hano ukaba wizera ko Yesu yagupfiriye, ngibyo byiringiro byawe. Niba utabyizera rero, ndagira ngo ugire inama uyu munsi wizere ko Yesu yagupfiriye. Maze umurongo wa 4 ati, ubu ndamutekereza. Wibuke ko Yobu yavuze ati ndamutekereza nanjye, kandi amaso yanjye azagenza ate? Azamureba. Uyu muririmbyi ati, ubu ndamutekereza ariko simurora, umunsi uhiri uzaza nzamubona ubwiza bwe. Umurongo wa 3, tuzishimira imbere ye ubwo ishavu rishize, ibigane biganduwe n'ahijimye hakeye. Umurongo wa 4, nzanezererwa imbere ye, nzamurora mumenye. Amen. Nzabona Yesu unkunda, niwe mukiza wanjye. Cyangwa se ati nzamurora mu maso, turi kumwe mu ijuru, menye ubwiza bwe busa, nzamusingiza iteka ryose.
haturimba igice kimwe turangiza kukiririmba maze dusenge. Nzabona Yesu mu maso, umusaza tujyana, niho nzamwitegereza, wari we wamfiriye. Nzamurora mu maso ye, turi kumwe mu ijuru, menye uko ubwiza bwe busanza munsi ngiziteka. Data Mana nziza iri mu ijuru, turarira, turabogoza, turashavura, turaribwa mu mibiri yacu, tukabura ibyiringiro bitewe n'ubuzima turimo muri iyi si. Iyo abacu batuvuyemo, abana bacu, inshuti zacu magara, abo dukunda, abadukunda, turababara, tugashavura, ariko hari ihumure, hari n'ibyiringiro, kuko Yesu Kristo yadupfiriye, kuko yavuze ati ngiye kubategurira ahanyu kandi nzagaruka ngo ahonde namwe muzabeyo. Yobu yagize ibyo byiringiro, Pawulo agira ibyo byiringiro, natwe uyu munsi duha ibyo byiringiro by'uko twifuza kubona Yesu amaso ku maso, maze akaduhanagura amarira ku maso yacu, maze tukongera tukabona abacu basinziriye mu mwami. Dushyire mu ibyo byiringiro. Uyu muryango wa Bumiriza urashavuye kuko babuze uyu mwana w'umusore, arasinziriye. Ndasabira uyu muryango usigaye, uru rupfu rw'uyu mwana rubatere kugushakana umwete, bakwegere Nyagasani, bakwakire mu mitima yabo, bakwakire mu rugo rwabo. Uyu mwana ni imvugo ikomeye kuri uyu muryango no kuri twese abari hano, yuko nta buzima dufite hano, ku buzima bwacu bwishe muri Yesu Kristo. Kuba amaze kwakira Yesu Kristo afite ubugingo bw'iteka ryose. Ko rero ibi tubona ari ibitotsi by'akanya gato, aho Yesu Kristo agiye kugaruka. Dushyire mu ibyo byiringiro by'uko tuzabona Yesu amaso ku maso. Reka mushimire iteraniro ryose ryaje guherekeza uyu muryango wa Bumiriza na media, kubafata mu mugongo, kurira hamwe. Reka Yesu nabo baraturirira, kuko ari imitima yacu ishenjaguritse n'agahinda dufite, ariko ararizwa cyane n'icyaki turimo, kuko aricyo cyadutandukanye nawe by'iteka ryose. Uduhe kwihana ibyaha byacu, kuko nibyo byazatuma tutabona ubugingo bw'iteka ryose. Maze uyu munsi uyu mwana usinziriye abatubereye icyigisho gikomeye mu mibereho yacu. Ukize imiryango yacu Nyagasani, abagabo n'abagore bari hano, abana n'ababyeyi, ubahe kumvira ababyeyi. Babyeyi, uduhe kugira inama abana bacu, kandi abana bacu bumvira inama zacu. Dukomereze itorero ryacu Mana, kugira ngo tuba abakirisitu batarabe iki gihe, ahubwo amarira ni menshi, reba imiborogo, duhora twibaza Mana, ni kuki wabyemeye. Iyo nibutse iryo joro, ijoro ry'imiborogo, iryo wemeyemo yuko abacu batuvamo, bintera kwibaza, iri
kuki nyagasani wemeye ko tubabazwa bene aka kageni? Ni kuki wabyemeye? turabibuka twese ntituzabibagirwa. Mana kuki wabyemeye? Mana nyagasani, iby'akababaro nk'ibi ni kuki wabyemeye? Amarira ni menshi, reba imiborogo, duhora twibaza Mana, ni kuki wabyemeye? turababaye Mana, kandi nawe urabizi, ariko muri byose shimwa kubw'aya mirimo myiza. Iyo wemeye ko abo bagaragu bawe bakora muri iyo minsi mikeya bamaze ku isi, turayibuka imirimo yanyu myiza itagereranywa mwakoze mukiriho. Turabibuka ukuntu twabanye neza igihe mwahoze iwacu, ntituzabibagirwa. Turayibuka imirimo yanyu myiza itagereranywa mwakoze mukiriho. Turabibuka ukuntu twabanye neza igihe mwahoze iwacu, mwakoze mukiriho. Turabibuka ukuntu twabanye neza igihe. kandi dushimire cyane Imana kuko iri kumwe natwe muri uyu mwanya mu izina rya Yesu. Aha rero haratuma buri wese yitekerezaho, buri wese yisuzuma, kuko uru ni urugendo rwacu kandi twese niko ubuzima bwacu buzasoza buzarangira, keretse gusa tugize amahirwe Yesu akaza agasanga bamwe muri twe tukiri bazima, ariko hazabaho guhindura ijambo ry'Imana rivuga. Tutarakomeza rero, reka dusabe umukuru w'itorero Karekezi kugira ngo badusabire aturagize Nyagasani. Turagushimye data wa twese uri mu ijuru, turagushimye ko nanone ko bwa Yesu Kristo umwana wawe yo kuri iyi si cyangwa
yacu bitarangirira ahangaha ahubwo birangirira hakurya y'inyenyeri. Niyo mpamvu n'ubwo uyu munsi turi mu mubabaro ariko tuzi ko Yesu aracyari muzima. Ibyo Satani atwifuriza byanze bikunze bizarangira bikomwe mu nkokora ubwo tuzaba dutashye iwacu mu ijuru. Dushimiye kuri umubyeyi mwiza waduteganirije, izina ryawe rihabwa icyubahiro. Amen. Mu kanya tugiye kwiga ijambo ryawe kandi umukozi wakaba ugiye kuritugezaho. Ijambo ryawe niryo rihumuriza imitima y'abababaye. Ndakugize ngo twese ubu duteraniye ahangaha uri imitima yihangana kandi nawe ijambo tugezaho ryubaka imitima yacu. By'umwihariko ibyo byazaza n'abandi ngo iyi si izaba ihangutse vuba bidatinze, twebwe tuzagira amahirwe yo gusanganira umwami wacu Amen. aho ukomeze utube hafi, abamarika bawe aribo bakomeza imitima yacu twese kandi iyo buri wese kwitekerezaho tubikamba mu buzima byawe. Amen. Akoze cyane. Mu mwanya twari kumwe hariya mu nzu y'uburuhukiro, aho twarebeye hamwe amagambo adukomeza, aduhumuriza kandi adutera ibyiringiro. Twasanze umugaragu w'Imana mu isezerano rya kera Yobu yarashaje afite ibyiringiro byo kuzabona Imana ye. Aravuga ati amaso yanjye saa yundi azamubona. Twabonye mu isezerano rishya umugaragu w'Imana Pawulo akomeza itorero ry'i Tesalonike aribwira ati ntitube nka ba bandi batazi badafite ibyiringiro. Ati umwami wacu azaza kandi naza azatuzanira ingororano. Maze aravuga ati ngo ndetse twebwe abazaba bakiriho ntituzatanga abasinziriye, ngo tuzahindurwa by'akanya gato maze tuzamurwe hejuru mu kirere dusanganire n'umwami wacu umucunguzi wacu. Ibi byari ibyiringiro bya Pawulo washaje utakiriho. Mbese ibyiringiro byawe wowe ni ibihe? Turi hano duherekeje Desire ariko twifuza natwe kugira ibyiringiro. Tugiye gusoma amagambo make aboneka hano mu itangiriro, niho watubwira impamvu y'ibi byose biba, impamvu y'abacu basinziriye ndetse natwe ubwacu. Imana imaze kurema umuntu yamuremye mu ishusho yayo. Imana yifuza yuko umuntu azabaho iteka. Yari afite iherezo ariko ntiyari kuzagira, yari afite itangiriro ariko ntiyari kuzagira iherezo. Ariko amaze gucumura yizanira iherezo. Iherezo Imana kuko ikunda umuntu iravuga iti si byiza ko namurekeraho, reka nanone mukurikire. Maze itanga umwana wawe w'ikinege Yesu kugira ngo uzamwizera iri ryari kuzaba iherezo, ahubwo azazuke afite ubugingo bw'iteka ryose. Ariko ntabwo muri iki gihe twebwe tubitekereza dutyo. Umuntu umwe umunyabwenge yasanze umuntu w'umukire cyane, maze aramwegera, maze baraganirwa, rero batembera baganira, nuko aramubaza ati dore ibi bintu byose, abyitega ati rwose ati dore ibi bintu byose. Nuko aramubaza ati none hanyuma y'ibi ni iki? Ati ubundi guteganya ko ngomba kuzashaka ahantu heza, nubaka inzu nziza, hazagenda nkahicara n'umuryango wanjye tukahanezererwa. Aramubaza amubaza ikindi kibazo, ati se none hanyuma yo kwicara mu nzu yawe ni iki kindi? Aravuga ati ikindi kizakurikiraho nzabyara abana, twishime n'abana n'umuryango wanjye. Ati none se hanyuma y'icyo n'iki kizakurikiraho? Ati abana bazabyara abana, ngira abuzukuru n'abuzukuruza. Ni byiza. None se hanyuma y'ibyo n'iki kizakurikiraho? Nzasaza. None se hanyuma y'ibyo n'iki kizakurikiraho? Ariko agahunga kuvuga yuko azapfa. Arabihunga rwose. Aravuga ati uko biri kose nzasaza, ngeze mu zabukuru maze nishimane n'umuryango wanjye, ndeba abana banjye. Hanyuma y'ibyo n'iki kizakurikiraho? Ati nta kindi kizakurikiraho ntacyo. Yareho ahunga iki? Nuko mugenzi aramubwira ati uzapfa. Uzapfa. Reka mbabwire bavandimwe, nta kintu kiri kuri iyi si cyagura ubugingo bwawe, nta na kimwe. Bo bavuga uti ningo ngiye kubika, tugira za silence nyinshi z'amafaranga menshi, ariko izo za silence nazo nizo kugira ngo nupfa bazahe uwo mutungo ababibasiga. Ariko wowe wagenje ute? Wagiye. Ijambo rye baravuga ngo nugutumuka nk'umuyaga. Rero ibi byose byatewe n'icyaha. Nuko umuntu amaze gucumura
imana iraza ubwayo, iraza maze isanga umuntu aho yari ari. Mu itangiriro igice cya 3 umurongo wa 16 mwumva ikiganiro imana yagiranye n'uyu muntu. Hano Uwiteka imana ibwira uwo mugore iti, kugwiza nzagwiza cyane umubabaro wawe ufite inda, uzajya ubyara abana ubabara. Kwifuza kwawe kuzaherera ku mugabo wawe, nawe azagutwara. Kubera icyaha, hano imbere bari baringaniye, aho kubera icyaha umugabo azagutwara, hano uzajya ubyara unaniwe. Umurongo wa 17 na Adamu iramubwira iti, ubwo wumviye umugore wawe ukarya ku giti nakubujije ko utazakiryaho, uzaniye ubutaka kuvumwa. Iminsi yose yo kubaho kwawe uzajya urya ibibuvamo, ugombye kubiruhira. Bavandimwe, niko biri. Twatiriho mu mwanya tuvuga ibyerekeranye n'ubugingo n'imibereho y'ino, aho twari kumwe mu modoka, uburyo buruhije bugoranye cyane. Ngiyo aho inkomoko y'ibyo ni icyaha. Maze umurongo wa 18 aragira ati, buzajya bukumeramwo imikeri n'ibitovu, nawe uzajya urya imboga zo mu murima. 19 ututubikana no mu maso hawe niko kuzaguhesha umutsima, urinde ugeza ubwo usubira mu butaka, kuko arimwo wakuwe, uri umukungugu, mu mukungugu nimuzasubira. Wowe nanjye turi umukungugu. Uyu mubiri mureba ni ubusa, turi umukungugu. Twavuye mu mukungugu, nimwo tuzagenza dute? Rero tugiye gusaba abashinzwe hano bamanure isanduka, bamara kwimanura tongera dusoma aya magambo maze tumusezereho. Reka nsabe Pastor Seti yigere bugufi hano asenga Imana, asaba imbaraga y'Imana ize ibane natwe. Ubwo tugiye kumubona amanuka asubira mu mukungugu, buri wese yibuke yuko ariko twese bizatu. Ahangaha twafite abacu benshi baharyana, ariko igishimishije nuko Yesu navuga ati birarangiye, atungutse mu bicu, abasinziriye muwe ibitoro bizagenza biteyemo, maze twese tuzamukane nawe. Reka rero twicishije bugufi Pastor Seti. Imana icyubahiro, turi hano gusenga Imana. Data mwiza, Mana yacu, Imana umuremyi, Imana yatemye ku ishusho yayo idukunze. Urukundo rwayo nuko yarugaragarije muri twebwe. Turagushimye cyo hano kuri iki gituro cya Desire, izina rye rihimbazwe. Amen. Tukwetse ko wamurinze mu buzima bwe kugeza igihe asinziriye. Bityo rero uko wamurinze, twizera nta gushidikanya ko mu bushake bwawe tuzongera tukamubona. Niyo mpamvu muri isengesho dusabiye ababyeyi n'umuryango we mugari gukomera, bakomeze kugira ibyiringiro. Ntabwo ujya ubeshya kuri Imana ni nyakuri. Wavuze ko iyo tukwiringiye kandi uko turi hano turakwizeye, ndetse n'umuryango wa Desire, bityo rero twiringiye ko tuzongera tukamubona. Amen. Tumaze kumva ijambo ryawe riduhumuriza, turakunze ko rinyuze mu matwi yacu twese, ridukomeze. Kandi umuvugabutumwa Pastor atubwiye yuko turavuka tukagenda dukura kugeza iherezo ry'urupfu. Uwo ni umugambi wawe. Ese dukomeje kubaho n'imiruho y'isi tubamo byagenda gute? Tugushimiye ko wadushakiye iherezo ryiza, ntabwo ari mu gituro ahubwo ni mu ijuru. Amen. Iyo turaramye turaribona ririho, byo gukomeza kubyiringira. Nuko rero umwanya tumara ngaha ukomeze kubana natwe, kandi n'iby'ukuri wakomeje kubana natwe kuva mu gitondo kugeza na n'ubu. Bityo rero uyu muhango ukomeze kuwitaho,
kandi Desire nk'uko abamarayika barinze Yesu Kristo mu gituro maze mu nyuma y'iminsi 3 akazuka, ni nako dukomeje gusabira kugira ngo abamarayika bavuye kuri iki gituro, maze twese mu gihe gikwiriye tuzishime dusangira umwami wacu. Amen. Urakoze kuba twumvise, ishimwe rigere riva mu kanwa kacu, tubisabye ku bwa Yesu umwami wacu. Amen. Tugiye gusaba bishinzwe kugira ngo bamanure isanduka, noneho nigira hasi turakomeza nanone. Ni umwanya wo kwitekerezaho, ariko ni umwanya wo kutwibutsa yuko Yesu azagaruka bidatinze, kuko ntabwo ibazakomeza kubyihanganira, ntabwo azakomeza kubyihanganira. Udukomeze tubabazwe bene aka kageni. Umunyezaburi yavuze ibyacu muri Zaburi 90, avuga amagambo meza aduhumuriza, adukomeza, adutera ndetse n'imbaraga. Muri Zaburi 90 ngiye gusoma, ubwo turadutegereje ko aba bagenzi bacu bagera aha ngaha maze bagakora nabo umurimo wabo nk'uko bawushinzwe. Ni isengesho ry'umugaragu w'Imana Mose asenga, maze aragira ati, Mwami, ibihe byose wahoze uri ubuturo bwacu. Asaba Imana ngo bavandimwe, Imana bariyo ubuturo bwacu. Imisozi itaravuka, utararamukwa, isi n'ubutaka, Imana ni ubuturo bwacu. Uhereye iteka ryose ukageza iteka ryose ni wowe Mana, nta yindi mana iriho. Uhindura abantu umukungugu, kandi ukavuga uti, bana b'abantu musubireyo. Kubera icyaha, kuko imyaka 1000 mu maso yawe imeze nk'umunsi w'ejo washize, cyangwa nk'igicuku cy'ijoro. Ubajyana nk'isuri bameze nk'ibitotsi, bukeye bameze nk'ibyatsi bimera. Mu gitondo birera bigakura, nimugoroba bigacibwa bikuma. Ese sibyo turi kubona none hahembwe ko bimeze. Natwe uburakari bwawe bwatumazeho, umujinya wawe waduhagaritse imitima. Washyize ibyo twakiraniwe imbere yawe, n'ibyaha byacu byahishwe wabishyize mu mucyo wo mu maso hawe. Murongo wa 9. Kuko iminsi yacu yose ishize tukiri mu mujinya wawe, imyaka yacu tuyirangiza nko gusuhuza umutima. Iminsi y'imyaka yacu ni imyaka 70. Ariko Imana ishimwe cyane, hano hari abayirengeje. Ko kera bagera muri 900, ariko kubera icyaha tugera ku 120, kugeza aho turamanuka none turi kuri 70. Ariko hano arakomeza agira ati, ngo ariko kandi nitugira intege nyinshi ikagera kuri 80. Hano hari abayirengeje, Imana ishimwe. Hari n'abazageza ku 100. Hari abazayigeza 100 imyaka 100, ariko mu maso y'Uwiteka wumva nuko avuga. Nyamara ibyiratwa byayo ni imiruho n'umubabaro, kuko turi mu isi y'icyaha. Umuntu umwe yabajije Bill Gates ni umukire cyane hano muri iki gihugu turimo. Aramubaza ati, urunezerewe? Aravuga ati, nta munezero ngira. Kubera iki? Kubera kandi afite umutungo, afite amafaranga menshi cyane. Nta munezero, yewe nta nubwo ibyo ashaka byagombye kurya. Nuko arongera ahura n'umuntu wari wibereye ku muhanda, utuje ubwo yicaye ku muhanda. Aramubaza ati, umeze ute? Ati, ndanezerewe nishimye. Ntacyo yari afite kimuvuna, ntacyo, uretse gusa kubera icyo ashyira mu nda akabona aho aryama. Nuko ageze ahuza abo bantu bombi. Umukire ufite byinshi nta munezero afite, umukene utagira ibyo agira aranezerewe. Ariko reka twese abari hano mbabwire bavandimwe, tube abakene bakeneye Yesu, kuko ni mu munezero wacu uri. Imyaka yacu yose uko yabingana, uko
uko yaba ingana kose dushakire umunezero wacu muri Yesu Kristo. Mu by'isi nta munezero ubamo, ntawo, nta n'ubwo uzigera ubaho. ngo nyamara ibyiratwa byayo ni imiruho n'umubabaro, kuko ishira vuba natwe tukaba tugurutse. Ninde uzi imbaraga z'uburakari bwawe, akamenya umujinya wawe, uko wowe ukwiriye kukubahwa? Utwigishe kubara iminsi yacu, uburyo butuma dutunga imitima y'ubwenge. Turahamagarirwa kubara iminsi yacu kugira ngo dutunge imitima y'ubwenge. Tugire umutima w'ubwenge, ni umutima wo kwitekerezaho, kwinira no gushaka kumenya ibyo Imana ishaka, akaba ari byo ukora, akaba ari byo nkora. Uwiteka garuka, ko watinze uzageza ryari? Ni isengesho rya Mose. Ko watinze uzagaruka ryari? Abagaragu bawe uduhindurire umutima, mu gitondo uzaduhaze imbabazi zawe, kugira ngo tuzajye twishima tunezerewe iminsi yose. Utwishimishe ibyishimo bingana n'iminsi watubarijemo, n'imyaka twabonyemo ibyago. Umurimo wawe utubonekere abagaragu bawe, gukomera kwawe kumenyekanire ku bana bacu. Ubwiza bw'Uwiteka Imana yacu bube kuri twe, kandi udukomereze imirimo y'intoke zacu, nuko imirimo y'intoke zacu uyikomeze mu izina rya Yesu. Reka Imana idufashe ngo imirimo yacu ibe imirimo ihimbaza Imana, kandi imitima yacu Imana yitunganye neza rwose. Ibe imitima iharanira gushaka Yesu. Kuko turi hano Yesu atungutse mu bicu, none ndatekereza ko twese twajya mu bicu. Iryo sengesho ryawe, kuko hano turi mu isomo rikomeye cyane. Uko turi hano twese ntawasiga. Icyo mbasabira nanjye nisabira mu izina rya Yesu. Reka turirimbe indi ndirimbo dutegereje ko abavandimwe bacu bagera hano. Indirimbo ya kane, maze twageze hano kare, twaje ku gihe, kandi turabashimira cyane kuko ibihe biragenda neza rwose. Amakuru meza menywa n'abagenzi bazerera kure y'iwabo, kuko umukiza agiye kuza mu bwiza bwe, kandi agiye kwima ingoma ye. Azaza ndabizi ko azagaruka, nuko azaza rwose azaza. Abagenzi bose barembye bazakira umukiza naza kwima. Ibituro by'abera bose uko bingana, byose bizakingurwa rwose. Iyo turi kumwe n'inshuti ntitubabaza, ariko iyo dutandukanye tugira agahinda. Mw'ijuru ntituzatana, tuzahorana muri iyo si y'amahoro. Ntabwo tuzatana. Iyo twibutse inshuti zacu turishima cyane, inyuma y'imihigo yacu tuzabana iteka. Mw'ijuru ntituzatana, tuzahorana
amahoro ntabwo tuzatana ntabwo tuzasezerana aho tugeze mu ijuru tuzahahora n'ibyishimo turirimba iteka mu ijuru ntituzatana tuzahorana muri iyo si y'amahoro ntabwo tuzatana. Yesu abe hamwe nawe hose akugira inama nziza agucyure mu bushyo bwe. Yesu abe hamwe nawe hose kugeza ubwo tuzabonana ubwo tuzabana na Yesu kugeza ubwo tuzabonana. Yesu abe hamwe nawe hose. Yesu abe hamwe nawe hose akurinde mu makuba akongerana iteka. Yesu abe hamwe nawe hose kugeza ubwo tuzabonana ubwo tuzabana na Yesu kugeza ubwo tuzabonana. Yesu abe hamwe nawe hose. abe umuryango muze mwegere hano hafi maze abafite indabo bakuzijugunyamo cyangwa umukungugu none nimurangiza turegera hirya noneho mbere yuko twegera hirya turongera dusenge isengesho. Abaye hari umudiyakoni hano wadufasha umudiyakoni uri hano yadufasha kandi adufasha turirimba indirimbo ayirutare rw'Imana reka nguhungireho kubw'imbabazi zawe era waramenewe ishemo umujinya w'Imana ibyo twakora byose n'umwete wacu wose n'agahinda gasaze n'amarira adashira byose ntibyashobora kudukura w'ibyaha. Yesu mfite byose nk'umumaro bigira sinabasha kwikiza ndagushaka ubuntu unyuhagire imbyiro utabazire gupfa.
n'ingeri imbere yawe ayirutare rw'Imana uzandege mwisunye. Ibyago byo hasi bazakoranya abazatumira azajyana nabo umwami nagaruka ikondera rye rizavuga amateka azaba agiye gucibwa azaba yabararitse azabahamagara azaba yabararitse abazatumira azajyana nabo uwo munsi abapfuye muri Kristo bazazurwa bazava mu bituro nkawe rwose abo yitoreye bazimana nawe mu ijuru ubwo azagenda azajyana nabo azaba yabararitse ukazabahamagara azaba yabararitse abazatumira azajyana nabo niho tuzajya dukorera umwami tudahwema tuzajya dusingiza urukundo rwe maze ubwo tuzarangiza imirimo yacu mu isi tuzateranwa tujyanwe mu ijuru azaba yabararitse ukazabahamagara azaba yabararitse abazatumira azajyana nabo. Reka twicishe bugufi dusenga Imana, naho muri mureke dusenga Imana. Mana nziza iri mu ijuru, wabanye natwe kuva mu gitondo kugeza amagingo aya, izina ryawe rihabwe ikuzo n'icyubahiro. Abana bawe twese tubaye abahamya bibereye hano, kandi bitubereye isomo n'ikigisho gikomeye. Utubashishe kwinira no kwisuzuma kugira ngo igihe cyacu nikigera tuzasinzire mu mwami. Ukomeze uyu muryango kandi uwuhumurize Nyagasani. Wongera ibyiringiro kuko Yesu yanesheje urupfu. Uyu mwana wacu usinziriye, yasinziriye mu mwami tuzongera tumubone. Kandi ababyeyi n'inshuti n'abavandimwe nitwinira tukisuzuma tugakomeza kuba mu byiringiro tuzamubona amaso ku maso. Tubane natwe rero umwanya tugiye gushenguka tuva hano tujya aho tugiye kuganira nk'umuryango. Gahunda yose ukomeze uyoborwe nawe, maze twese dusozereje hamwe dusoze dusenga isengesho tuvuga tuti: Data wa twese uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe, ubwami bwawe buze, ibyo ushaka bibeho mu isi nk'uko bibaho mu ijuru. Duhe none ibyo kurya byacu by'uyu munsi, uduhane mu bitwoshya, ahubwo dukize umubi. Ubwami n'ubushobozi n'icyubahiro ari ibyawe none n'iteka ryose, amen. Reka dusabe. Kuki wabyemeye Mana Nyagasani,
kuki wabyemeye amarira ni menshi reba imiborogo duhora twibaza mana ni kuki wabyemeye iyo nibutse iryo joro ijoro ry'imiborogo iryo wemeyemo yuko abacu batuvamo bintera kwibaza